Radio Rwanda ubona karadio kanje kaba kumusego ya makuru ageze nzisaha yayo kugira ngo numve aho abandi bageze. Mwiriwe neza mwese twizere ko gahunda zitandukanye za Radio Rwanda zikomeje kubanogera twinjiye muri gahunda y'amakuru agezweho muri rejoro. Nitwa Ferdinand Uwimana ndi Ismail Monafonzi. Mu ngingo nkuru zawe twabateguriye turibanda ku buzima. Ibitaro bya Kanyinya bigiye kongera kwakira abarwayi ba COVID-19 nyuma y'amezi atandatu bitakira umurwayi n'umwe w'iki cyorezo. Ibyo byose bitewe n'uko umubare w'abanduye iki cyorezo ukomeje gutumbagira. Turibuze no kwifashisha impuguke mu birebana no gukumira indwara z'ibyorezo batubwire ukwihinduranya kwa COVID-19 gukomeje kugaragara hirya no hino mu isi no mu bihugu bituranye n'u Rwanda. Batubwire impungenge biteye ku Rwanda. Mu burezi abanyeshuri hafi 600 bize muri kaminuza ya Kemo barasaba gukurwa mu gihirahiro kuko ngo basuje amasomo mu 2019 ariko kugeza n'ubu bakaba batarabona impamyabumenyi. Gusa ariko Ribu nayo yavuze ko hari iperereza irimo gukora kuri abo banyeshuri kuko ngo hari bamwe bagiye bagura amanota kugira ngo bazashyirwe ku rutonde rwo bazahabwa impamyabumenyi. Hanze Rwanda, Perezida wa Sudan y'Epfo Salva Kiir yavuze ko bitari byoroshye gushyiraho ndetse no kuba no kubaka ubumwe bw'ingabo zihuriweho n'abahoze ari abanzi. Mu yandi makuru turaza kubwira ko urukiko mu Misiri rwakatiye igifungo cy'imyaka itatu umugabo wahoze ari umukozi wo ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Cairo. Yashinjwaga kujya afata amafoto y'abagore b'abagenzi banyuraga kuri icyo kibuga batabizi. Ibyo ni byo byaha byamuhamye. Hanyuma igihugu cy'Ubutaliyani cyavuze ko abantu bose baturutse mu Bwongereza bagomba kujya bashyirwa mu kato k'iminsi itanu kandi bagafatwa ikizamini cya COVID-19. Tubafitiye n'amakuru arebana n'imikino. Mwohereze ibitekerezo byanyu turabizo mu maso uko bigenda bitugeraho mu kanya gato ni mu buryo burambuye. Tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574. Makuru mu buryo burambuye duhere ku ngingo irebana n'ubuzima by'umwihariko cyorezo cya COVID-19 manafu. Mu gihe imibare y'abandura icyorezo cya COVID-19 ikomeje kwiyongera, hari bamwe mu baturage bo mu mujyi wa Kigali bakigaragara batubahirije amabwiriza yo kwirinda. Minisiteri y'ubuzima iravuga ko abaturage bakwiye gukomeza kubahiriza ingamba zihari zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 cyane cyane mu kazi kabo ka buri munsi, kubera ko imyitwarire ari zimwe mu mpamvu zituma iki cyorezo kirimo kwiyongera. Reka inkuru tubibaze Mbabazi Dorothy. Muri bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, ubutumwa bwibutsa abantu ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 burimo gutangwa hifashishijwe indangururamajwi. Bamwe mu baturage kandi baravuga ko ubwiyongere bw'abandura iki cyorezo buhangayikishije. Imibare iheruka nabivise ku makuru numvise ko hari abantu bagera muri 100 n'ingira ngo ni ibintu bikomeye. Nini tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo tukomeze twirinde cyane. Ku rundi ruhande ariko nanone, hamwe mu hahurira abantu benshi mu mujyi wa Kigali, haba ku masoko ndetse no mu maguriro atandukanye, haracyagaragara abantu batarasobanukirwa neza amabwiriza yo gusiga intera hagati yabo ndetse no kwambara neza agapfukamunwa. Aba bose iyo baganirije, buri wese afite impamvu atanga zituma adashyira neza mu bikorwa ingamba zo kwirinda nk'uko bikwiriye. Turirinda ntago twicucika nk'uko byari bisanzwe nka kera. Ona kubonye utambaye agapfukamunwa byari bimeze. Oya kari kancitse kamanutse kuko katankwira hano neza. No kwambara agapfukamunwa. None kutakambaye bite? Kari kancitse. Nakosheje. Imwe mu mabwiriza yari yahawe abafite amaduka mu mujyi wa Kigali kwari ugutambika umugozi ku muryango w'iduka ndetse no kugira kandagira ukarabe kuri buri muryango w'iduka mu rwego rwo gufasha abaguzi kwirinda COVID-19. Kuri ubu amenshi mu maduka mu mujyi wa Kigali yakuyeho uyu mugozi. Abakiriya barinjira badakarabye, hakaba naho zakandagira ukarabe zashizemo amazi. Bamwe mu bacuruzi bagaragaza ko badaherutse kwibutswa iby'aya mabwiriza bari barahawe. Kurekezanye n'ingamba bakinjiramo nyine umubare w'abo dushoboye kwakira. Umugozi wo kuko icyo gihe byari byaragize ntabwo bari barongeye kubitubwira ariko
ubwo turabishyiraho nyine akagozi kari gahara ubwo sinzi ikintu byagenze ariko tugomba kukashyira rwose tubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ni ikibazo gikomereye urubyiruko rw'abakorera bushake nubwo ngo badahwema kwigisha abagana ahahurira abantu benshi Nago byoroshye ariko nyine umuntu aragerageza kugira bakabumvisha nyine ko bagomba kwambara neza agapfukamunwa abantu nyine baratandukanye nago ari bose ariko n'abatabyumva tugenda kugenda tubashishigariza Umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'ubuzima Dr. Impunga Tarcisse avuga ko hari igikwiye gukorwa by'umwihariko n'abatuye umujyi wa Kigali cyatuma imibare y'abandura igabanuka kandi n'ubuzima bugakomeza ibintu twagiye tujyamo bituma abantu baguma mu ngo muri Kigali byagiye bigira ingaruka zikomeye cyane byagombye gutanga message yo kumva ngo igihe imibare yari hasi ubuzima bwari butangiye koroha dukora kwitangiye kuzamukana bivuga ngo hari kitagenda neza ko hari kigomba gukorwa kuri buri muntu kuri buri wese no ku nzego zitandukanye kugira ngo tugabanye ubwandu kandi gituma ingamba zihari zituma tubugabanya zirahari tuzikoresheje dusanga tuzikoresha mwaka hafi imyaka ibiri byagiye bitanga umusaruro imibare iheruka gushyirwa ahagaragara na Minisiteri y'ubuzima tariki ya 17 igaragaza ko abanduye COVID-19 ari 422 umujyi wa Kigali ukabuza ku isonga aho abanduye bagera ku 176 Mbabazi Dorothy I Kigali urakoze cyane inzego zishinzwe gukurikirana iyoherezwa ry'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ziravuga ko bitewe n'ubwiyongere bw'iki cyorezo nta muntu n'umwe ukwiye kujenjeka mu kubahiriza ayo mabwiriza kugira ngo ubuzima bw'abantu budakomeza kujya mu kaga uyu ni umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP Jean Bosco Kabera icyo twabwira abaturarwanda nuko iriya mibare babona ntabwo ahantu bakana ngo yiyongere ni igabanutse ntabwo ari ahantu inzego zibishinzwe zikana ngo igabanuke irerekana ubwandu buri mu giturage ubwandu w'icyorezo cya COVID-19 ibyo rero bivuze yuko niba iranga igaragara kuri ya ubwandu abantu bakwiye kubahiriza zirangamba kugira ngo igabanuke ingamba zijyaho kugira ngo zitsikamire cyangwa dusikamire iki cyorezo cyo gukwirakwira ibyo babyumve iyo rero uretse kudohotse bivuga yuko utakigitsikamiye kiriya cyorezo kikarushaho gukwirakwira icyo rero dusaba abanyarwanda nuko bakohera zirangamba kandi polisi mu nshingano ifite ebyiri muri iki gihe zikomeye nizo kwigisha ubukangurambaga dukora ku maradiyo hirya no hino no ku mateleviziyo ariko no kugenzura yuko amabwiriza yubahirizwa abanyamujyi nabo bagirwa inama yo kubahiriza amabwiriza arahari barayazi ariko icyo tuvuga yuko bakwiye kureba ibyabaye Rubavu byo kubashyira muri gahunda guma mu karere bakumva n'indi mirenge yindi twavuze mu karere ka Burera mu karere ka Gicumbi na Kanyagatare bakumva yuko na Kigali bibaye ngombwa inzego zishinzwe zikwiye kuzisuzuma ishobora no gufatirwa izindi ngamba kandi numva yuko ari ibintu bijyanye n'amasaha yo kugenda yaganje akaba ku isaha ine ku isaha kumeza mu gitondo akagera kuri saa tatu yari saa ine mukaba mwumvise noneho hari ubyagiye saa moya ibyo byemezo byose turabizi ingaruka tugira bigira ku kazi kacu cyangwa zo ku kazi kabo bakora kabateza imbere cyangwa kabagirira akamaro mu buzima bwa buri munsi ikintu kigaragara hano muri Musanze icya mbere ni notuwari ibintu byo kunywa inzoga muri za resitora zabaye baresitora zigacuruza inzoga kurusha ibifungurwa icya kabiri harahurira abantu benshi mu manama cyangwa se n'abajya mu mahoteli bikagaragara yuko batagenzura abantu bajya mu hoteli kuraramo yuko bipimishije iki cyorezo cya COVID ngo berekane ibisubizo iyo biragaragara abantu bose twavuganye nabo bari hano bagaragaje yuko aho ugeze mu hoteli batabaza ibisubizo byabo byo kwipimisha ni ikibazo gikomeye cyane kubera yuko iyo yinjiye mutipimishije ejo hakinjira undi akavamo nawe ukajyamo bigaragara yuko ubwandu bukomeza gukwirakwira cyangwa se bushobora gukwirakwira icyo tubagira inama ni iki rero nyamuneka mu hoteli ntibashyire umuntu ubaza abantu baza babagana cyane cyane abashaka kuraramo nyamuneka muri za resitora ntibashyireho abantu babwira uburyo bagomba gutera intebe hagati imeza n'indi nako ni metero ebyiri n'igice hagati y'intebe n'indi ni metero imwe n'igice nk'uko amabwiriza ya RDB abivuga kandi babwira abantu babaserive cyangwa babahe serivisi niba barangiza bashyira abantu babwira bati nyamuneka nimugende CP Jean Bosco Kabera umuvugizi wa polisi y'u Rwanda
asaba abantu gutajenjika kubijyanye n'iki cyorezo mwanafu. Hari n'abadukurikiye bamaze gutanga ibitekerezo byinshi cyane. Uyu wikirehe witwa Sibomana Samuel ati abanyarwanda rwose dukwiye gukomeza gusenyera umugozi umwe mu guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19, twirinda buri wese wifuza kurenga ku ngamba akagenda abihanirwa. Niko yabyanditse witwa Gonzara wikarengera ati dukwiye gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 kubera ko kimeze nabi cyane, kandi abaturage bakwiye kujya bahanwa abarenze kuri aya mabwiriza. Witwa Jean Pierre ati nta utazi ingaruka za guma mu rugo. Niba abantu bifuza ko dusubira muri gahunda ya guma mu rugo babigaragaze. Hanyuma witwa Etienne Misirio we ari mu murenge wa Mudende bati dukomeze gukaza ingamba zo kwirinda iki cyorezo, twirinde kudohoka kubera ko bizadufasha kugabanya uyu muvuduko gifite. Witwa Icyamamare Makenzi we ati biratubabaza cyane kuba hari abantu barenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 kubera ko COVID ntabwo yoroshye, twe kujya tuyijenjekera, twese dufatanye tuzayitsinda. Habihirwe Alphonse William ati mu by'ukuri rwose COVID yasizoye. Ati dukwiye guhagurukira rimwe tugakaza ingamba kubera ubwo bwiyongere warukomojeho, ndetse nabo dukurikiye bakomeje kuduha ibitekerezo byabo kubera ubwiyongere budasanzwe bw'abarwayi bashya ba COVID-19 kuva mu mpera z'icyumweru. Ikigo nderabuzima cya Kanya kirongera kwakira abarwayi b'iki cyorezo, kuko ibitaro bya Nyarugenge bisanzwe bibakira bizaba byuzuye. Umunyamakuru wacu DV wayo yasuye ibyo bitaro bya Kanya ndetse na Nyarugenge areba uko ibintu byifashe. Ni mu masaha yo ku gicamunsi tugeze ku bitaro by'akarere ka Nyarugenge bifashirizwamo abarwayi ba COVID-19. Abaganga n'abafasha babo bose ijisho ryabo ntirihuga, barashyashyanira kurokora ubuzima bw'abarwayi babagana, barimo n'uyu hagejejwe n'imbangukira gutabara atakibasha kumva no kuvuga. Ni umurwayi uturutse mu bitaro bya Muhima, murabona ko aje atavuga, ararembye cyane, akeneye umwuka mwinshi cyane. Niyo mpamvu turi gukora ibyihuse kugira ngo tumukure hano tumujyanemo imbere mu barwayi kugira ngo tumufashe byihuse. Twinjiye imbere mu bitaro, ibitanda biruzuye by'umwihariko mu byumba by'indembe, nta na kimwe kitariho umurwayi, ndetse hafi ya bose bari kuri ventilators, imashini zibahumekesha kuko imibiri yabo itakibishoboye. Isingizwe Bonaparte amaze icyumweru yitabwaho n'abaganga, ubu ntarembye, ariko nanone ntimwaganira adafite oxygene, ari nayo mpamvu ijwi rye ritumvikana uko bikwiye kubera urusaku rw'imashini zitanga uwo mwuka ku barwayi hafi ya bose bari mu cyumba kimwe na Bonaparte. Hamisi nishirashira bimenye karatona gusa hameze neza, ibyo bagafaziye baradupima barayisangana kari kwa gatanu ashize, hanyuma ingamba akageze ku cyumweru ngo ntangire kumera nabi, nuko mpamagara kuri RBC kugera ko baza bakasesinga station ukanda bicyakorwa kwambara imfura kanyaraka rwose ndamaguru masha cyane bari bangezeho baraza bareba icyumweru bakahamagaza ambulance mbona hano. Ibitaro bya Nyarugenge bifite ibitanda by'abarwayi basaga gato 130, bikaba ari byo bifite ubushobozi bwo kwakira indembe nyinshi za COVID-19. Dr. Rabimana Debora uyobora ibitaro bya Nyarugenge avuga ko mu cyumweru kimwe imibare y'abarwariye muri ibi bitaro yikubye inshuro enye. Dr. Rabimana ashimangira ko igiteye impungenge kurushaho ariko ari uko imibare y'indembe ikomeje kwiyongera, bivuze ko n'impfu zishobora kuzamuka. Mu mpera z'ukwa gatanu ndetse no mu ntangiriro z'ukwa gatandatu twari dufite abakiriya bakeye batugana, nka 20% y'ibitanda dufite nibyo byabaga biriho abarwayi. Ariko uyu munsi mu cyumweru kimwe kitaranarangira tugeze kuri 83%, aho dufite n'abarwayi barembye cyane kurusha mu gihe cyashize. Ariko umwuka n'ubundi bariyongera, ubu ngubu turimo turi kugera kuri 40% y'abarwayi dufite bari ku mwuka. Abarwayi uko biyongera kandi uzi yuko dufite umubare mutoya cyane w'abantu bita ku barwayi no muri rusange, urumva ni ikibazo. Birasaba rero yuko dushyiramo imbaraga, turimo turakora amanywa n'ijoro. Ibi ni nabyo byatumye inzego z'ubuzima mu Rwanda zifata icyemezo cyo gutegura andi mavuriro yo kwakira abarwayi bashya
kwikubitiro ikigo nderabuzima cya Kanyinya cyari kimaze amezi atandatu nta murwayi n'umwe wa COVID-19 cyakira kikaba kigomba gufungura imiryango mu mpera z'iki cyumweru. Ubwo twageraga kuri iki kigo twasanze imyiteguro irimbanyije aho ibitanda byamaze kugezwa muri bimwe mu byumba by'abarwayi ndetse by'akarusho kuri buri gitanda hakaba hari n'umwuka wa oksijene uturuka mu matiyo ari mu rukuta nk'uko bimeze mu bitaro bya Nyarugenge. Umuyobozi ushinzwe serivisi z'ubuvuzi muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Ntihabose Corneille avuga ko inzego z'ubuzima ziteguye kwakira abarwayi ba COVID-19 bakomeje kwiyongera. Umubare rero uko wiyongera w'abarwayi ba COVID niko abakeneye ubutabazi bwo kuvurwa mu bitaro bwiyongera. Icyo Minisiteri y'Ubuzima yakoze no gufungura bimwe mu bigo byo mu ntara. Hari ibitaro byongereye ubushobozi yaba mu bikoresho, abakozi ndetse no gutunganya ibyumba bishobora kuba byakakira abarwayi ba COVID bari muri leta critique cyangwa muri severe cases. Ibyo ni ibitaro bya Kibungo. Ubwo rero uyu munsi byatangiye kwakira abarwayi ba COVID mu ntara ya Burasirazuba. Ibitaro bya kaminuza bya Butare CHUB byo bimaze hafi ukwezi byakira abarwayi bo mu ntara y'Amajyepfo. Turi no kureba uburyo yaba muri weekend cyangwa guhera kuwa mbere ibisigaye bitaratunganaho bitoya cyane byo mu bitaro bya Kibuye nabyo ko nabyo byongereye ubushobozi. Twagura inyubako zaho tushyiramo ibikoresho bijyanye n'ubuvuzi bwa COVID ku rwego rwo hejuru. Aho twari dufite ikibazo cyane ni mu mujyi wa Kigali ko twari dusigaranye ibitaro bya Nyarugenge ari byo bitanga ubutabazi bwa COVID, ariko ukurikije imibare kuri kugenda yongera mu gihe gito cyane byadusabye ko dufungura ikigo cya Kanyinya nanone ko cyari kimaze amezi arenga atanu kitongera kidatanga ubuvuzi bwa COVID. Rero turi mu myiteguro kugira ngo uyu munsi byibuze tube twarangije kwitegura yuko twakunganira ibitaro bya Nyarugenge dutanga ubutabazi n'ubuvuzi mu kigo nderabuzima cya Kanyinya cyakongera gukora nk'ikigo cya COVID. Bitandukanye no mu bihe byashize, ubu hari uburyo abarwayi ba COVID-19 basurwa n'imiryango yabo, ndetse iyo ugeze ku bitaro bya Nyarugenge ukaba wasanga urujya n'uruza rw'abaje gusura babo baharwariye. Aba bafite ababo barwariye kuri ibi bitaro baratanga ubutumwa kuri buri wese. Bya bindi bavuga ngo uburwayi ntibuhari, burahari kandi cyane. Abantu duhana intera, ikindi tugabanye ingendo zitari ngombwa twinjira mu ngo z'abantu. Abantu bakunda kwinjira mu ngo z'abantu ngo bagiye kubaramusa, ngo ni mama wacu, uyu ni marume, babihagarike. Umuntu ntagumiwe ave mu rugo agiye guhaha, ave mu rugo agiye mu kazi. Ibintu byo gusurana ni babihagarike, COVID irahari. Irahari kandi irababaza. Utarayirwara cyangwa wirwaze ni ubigira imikino. Urabona hari mu gihombo kinini cyane, habije umuntu yakoreshaga mu kwezi yikubye nka gatatu. Byikoreye iki cyorezo ni hari abagikinisha, ariko nk'ubu tubona aho Abanyarwanda bagomba kwitwararika cyane. Mu bipimo bisaga 5,000 byafashwe mu gihugu hose ku wa kane, habonetse abanduye bashya 422, bakaba ari nabo benshi babonetse mu masaha 28 gusa kuva iki cyorezo cyagera mu Rwanda muri Werurwe umwaka ushize wa 2020. Divin Wayo, Radio Rwanda, i Kigali. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima OMS rya buri Afrika ko igiye kugarizwa bikomeye n'inkubiri ya gatatu ya COVID-19, kandi ngo ubwandu burimo kwihuta cyane ku muvuduko udasanzwe kubera virusi ya corona nshya yihinduranije. Iyi ngiyi yitwa Delta, yageze mu bihugu bitandukanye by'uyu mugabane. Umuyobozi wa OMS ishami rya Afrika, Dr. Machidizo Moeti, yagaragaje ko ubwandu burimo kwiyongera ku kigero cya 22% buri cyumweru. Ku buryo mpamvu rero hakenewe inkingo za COVID-19 ku buryo bwihuse kandi bigakorwa vuba. Ibijyanye no kwihinduranya kwa virusi ya COVID-19 ariko twakiri impuguke mu buzima, ndetse akaba nakurikiranira hafi ibijyanye no gupima icyorezo cya COVID-19 kugira ngo tubwire mu by'ukuri impungenge zihari ku kuri uku kwihinduranya. Ni Professeur Leo Mutesa. Professeur Mwihoneza. Yego, turi kuvuga ku ngingo irebana n'ubuzima ku cyorezo cya COVID-19 kirushaho kongera ubukana yaba mu Rwanda ndetse no hirya no hino mu isi muri rusange, ndetse hakabaho no kwihinduranya kwa virusi ya COVID-19 mu bihugu bitandukanye birimo n'ibituranye n'u Rwanda. Ariko kandi ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima rikaburira Afurika ko ishobora kwibasirwa bikomeye n'inkubiri
ya gatatu iki cyorezo ibitayize mungenge prosa murakoze cyane Ferdinand kuko biragaragara ko cyorezo cya covid kirimo kongera kubyutsa umutwe cyane cyane mu bihugu nawe tutanabibonagamo cyane no ku mugabane wa Afrika abireka ibi guterwa cyane cyane n'uburyo iyi virusi koko iri kugenda yihinduranya ku kibazo rero mubaje kibitayize mungenge nuko biri kugaragara ko mu kwihinduranya kw'iyi virusi harimo ibintu bishyashya bitajyaga biboneka kuri virusi y'ubwoko bwa mbere yari yaturutse mu Bushinwa yaduteye kujya mu gice cya mbere bita first wave mwaka ushize tongera kujya mu gice cya kabiri mu Rwanda bita second wave cyangwa se nk'imubiri nyinshi ubu rero bigaragara ko uko kwihinduranya cyane kuri muri ibyo bihugu bitagaragaramo iyo virusi birimo kugenda bigaragara noneho abantu bakarwara no ku buryo butandukanye n'iya mbere izo ni zimwe mu mpungenge koko biri gutera imwe muri uko kwihinduranya kwa covid-19 hari ubwoko bwitwa delta busa naho buhangayikishije cyane ndetse bwanageze no mu bihugu bituranye n'u Rwanda nko muri Uganda ubwoko buri kuruhe rugero mu gutera impungenge ubwoko ni bumwe mu burimo gutera impungenge zikomeye cyane ku isi kubera ko buratandukanye n'ubundi bwoko bwari busanzwe bwaragaragaye nirukansi wenda kubisobanura Delta icyo bivuga nuko ni izina barihaye ubwoko bwa virusi yabonetse mu Buhinde mu mpera z'umwaka ushize itangira gukomera cyane muri aya mezi ashize yibasira cyane abaturage b'igihugu cy'Ubuhinde ubu rero birimo kugaragara ko ubu bwoko burimo gusakara ku isi ndetse no mu gihe kitatinda buraza kuba ari bwo bugaragara cyane ku isi ugereranyije n'ubundi bwoko ubwoko bwabubanjirije babwitaga alpha beta na gamma ubwo bwa mbere bwa alpha bwari bwabonetse mu Bwongereza ubwa kabiri bwabonetse mu gihugu cya Afurika y'epfo ubwa gatatu bwari bwarabonetse mu gihugu cya Brazil none ubu bwoko rero bwa delta mpamvu burimo gutera impungenge cyane nuko bufite nk'ibintu bitanu navuga tuba dukwiye kumva gusobanukirwa bitandukanye n'ubwoko bwose bwabanje ikigaragara ni uko burimo kwihuta gukwira isi ugereranyije n'ubwoko bwa mbere bwose bwabayeho ubwoko rero bukaba bugenda busatira mu bihugu bimwe nk'Ubwongereza burarenga hafi abaturage 64% bapimwa barabusangamo mu Budage nawo ni uko muri Amerika nawo bwatangiye kugaragara cyane no mu gihugu cy'Ubushinwa mu majyepfo yaho no ku mugabane rero wa Afurika nk'aho bavugaga babasha gukora gupima birimo baragaragara cyane naga buri bihugu duturanye icyo rero ni kimwe cya mbere ikindi cya kabiri ni uko bwanduza umuntu uburwaye wabwanduye abwanduza vuba cyane byihuse kuruta uburyo bwoko bwose twari twarabonye bwa mbere muri ya virusi yari yaratangiye iturutse mu mujyi wa Wuhan aho usanga abantu barenga 60% bahita bandura vuba ugereranyije n'ubwo bwoko bwari ubwa mbere ikindi cya gatatu ni uko ubwoko bugendanye cyane no kongera umubare w'abantu ishuri umuntu yajyaga mu bitaro aho abantu bashoboraga kurwara ugasanga wenda nko ku bantu 10 wenda umwe cyangwa se babiri aribo bajya mu bitaro ahangaha urasanga hafi 50% babwanduye bakenera nko kubongerera umwuka ikindi cya kane navuga gisa nk'aho gikomeye ni uko ibimenyetso bisa nk'aho bijya bihinduka birasa nk'aho bihinduka ugereranyije n'ubundi bwoko muri ibimenyetso twari tumenyereye yuko ubundi bwoko butera umuntu atangira aribwa umutwe arimo akorora agira umuriro noneho abantu benshi bakabura no kumva kwihumuriza ibintu akaba yakubwira ati kuva narwariye covid si impumuro y'ibintu cyangwa se iyo ndya ntabwo numva uburyohe bw'ibintu muri ubu bwoko rero harimo abarwayi mu bushakashatsi bumaze gukorwa bwatangajwe aho bagiye babona nk'abarwayi baburwaye badafite inkorora cyangwa se ugasanga abenshi batanafite nuko gutakaza impumuro cyangwa se uburyo kumva uburyo bw'ibiryo icya nyuma rero navuga ko kindi biragaragara noneho ku bantu
bakingiwe nabo baragwara hari abantu byagaragaye ko barugwara ari kwikirira nuko ubwoko byibura ku bantu bakingiwe barahawe doze zombi batarwara ngo bazahazwe nk'abantu batatingiwe bigaragara ko inkingo koko zigifite akamaro mu kugazarinda n'ubwoko n'umuguke mu bijyanye n'ubuzima akaba no mu itsinda ku rw'igihugu ryo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 biroroshye gutahura ubu bwoko bushya bwa COVID-19 yihinduranyije kuvuga koroha ntabwo byoroshye kubera ko n'ubwoko bwa mbere bita alpha beta na delta na gama buriya nago nako biragoroshye kubutahura kubera ko tugomba gukora ibipimo bitari ibipimo tumenyereye bya PCR ari ibipimo bita sequencing ni ukuvuga ni ukujya kureba kuri buri muri twa turemangingo ndangasano twa RNA twa virusi tukagenda turebamo akantu akanyuguti kaba kahinduye iyo kihinduye rero niko katera ubwo bwoko bushyashya bw'iyo virusi bisa niba yakwepye icyo nakwita ubudahangarwa bw'umubiri kugira ngo none igirire nabi nk'umubiri ibyo rero ibyo bipima akenshi usanga bidufata hagati y'ibyumweru bibiri hari n'ibimara ibyumweru bitatu kubera ko nibyo dukoresha ubushobozi butamenyerewe bita sequencing kandi bufata igihe navuga kumenya dufite ubwo bushobozi biramenyekana ariko kwihuta gutanga ibisubizo biba bitandukanye n'ibisubizo dusanzwe dutanga bya PCR ubwoko bw'izi COVID cyane cyane ngiyi Delta burandura vuba vuba aho umuntu umwe ashobora kuba yakwanduza abantu barenze bane icyarimwe ku nshuro igeze hafi kuri 66% bakaba bashobora kwandura ugereranyije n'ubwoko bwa mbere ubu rero bigatanga ubutumwa bw'uko abantu ahubwo bari bakwiye kurushaho kwirinda cyane kubera ko nk'uko twari tubivuze ibimenyetso abantu bashobora kuba bagira bishobora kuba byaba bitandukanye n'ibya mbere bajyaga babona abarwayi ba COVID bafite nk'umuntu akaba yumva yarwara umutwe gusa hariho n'abantu twabonye barimo mu bushakashatsi bari kurwara umutwe gusa ntarwara ikindi kimenyetso ntagire umuriro ntagire gukorora akumva wenda yacitse intege arwaye umutwe ukomeye ni byiza rero ko bari bakwiye guhita bipimisha tukareba ko badafite COVID Profesori Leo Mutesa ndabashimiye unakoze ingingo irebana n'ubuzima turiho hari ibindi bitekerezo byasugezeho yitwa Daniel Wimuyongwe we yatwandikiye ati hagira igikorwa ibitaro byita ku ndembe za COVID-19 byongerwe kugira ngo dukomeze kubona ubushobozi buhagije bwo kwita ku barembye kandi abantu bakwiye gukomeza kwirinda nk'uko umuvugizi wa polisi yabivugaga hanyuma undi watwandikiye yitwa Dushimimana Claude Rafiki ari Burega ati abanyarwanda dukwiye kumva ko COVID-19 hari tuyirinde ati ntabyo kujenjeka kubera ko turugarijwe bikomeye undi watwandikiye yitwa Nsanzi Mpundu Veniste ari Rutsiro we ati abantu bose tubonye barenga ku ngamba zo kwirinda COVID-19 tubamaganire kure kandi buri wese nabona mugenzi we atubahiriza aya mabwiriza yumve ko ari inshingano ze kumwibutsa turacyafite andi makuru menshi tuza kubagezaho mu kanya turagaruka tuvuga ibijyanye n'uburezi ndetse n'ubuzima mu burezi hari abanyeshuri bagera hafi muri 600 bigaga muri kaminuza ya Kimu barasabwa guhabwa impamyabumenyi kuko ngo barangije amasomo mu 2019 bakaba batarazibona ariko ku rundi ruhande rw'ubugenzacyaha rwo ruravuga ko hari abo ruri gukoraho iperereza kuko ngo habayemo uburiganya mu bijyanye n'amanota mu buzima turi buze no kugaruka twakira Dr. Colonel Ntabose akaba ari umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ubuvuzi muri Minisiteri y'Ubuzima aratubwira nanone ku bijyanye n'ubushobozi mu gukomeza guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 nimukanye ibyo byose turabyinjira mu nanone hahira mu isoko riri kuri interineti mu rukari kugeza iwawe mu gihe gito guhahira mu rukari irimo ndakurahira mu rukari Es
se muraho muraho neza mze akira indanga muntu ndebera amafaranga maze kugira kuri konti yangi ya ejo heza sha ejo nazifashisha kandi nari nifashishe ndabona warizigamiye neza rwose ahubwo ushatse waheta ufataho 25% ku ijana anduka zagiye habwa buri kwezi nka pansiyo ese uwo mwuzukuru wawe na warizigamira uko mureba nawe namutoje ko atazigamwe ibyasagutse ko ahubwo kuzigama ari ukwigoma ndabeshya mwana wa ahubwo niza telefone niyandikishe sogoko ntangire nizigamire akira kanda kanyenyeri 506 urwego ufungure konti muri ejo heza utangire wizigamire maze nawe uzagira amasaziro meza kubisobanuro birambuye hamagara ku murongo utishyurwa 500 06 ubu butumwa mubugejejweho n'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB umworozi wabigize umwuga kandi izi neza n'amazina yazo maye cyangwa ino hano bero kimaze nk'ibogo nkugasha ariko tukuzi neza cyane natwe kuko imirimo ugura ari ingenzi cyane kuri twese kuri Equity tukwijeje kugushyigikira mu bihe byose kugira ngo wungukirwe n'ubworozi bwawe birenze urugero tukwitaho by'ukuri Equity ishusho nshya ya banki kwitayeho Equity Bank you're listening caring partner Mituweli maze guhamyizina mu Rwanda kuko abayobotse ubwisungane mu kwivuza bagatanga umusanzu neza kandi ku gihe ubu bafite ubuzima buzira umuze ngaho rero dukomeze twese imihigo twishyura umusanzu wa 2021-2022 bitarenze tariki ya 30 Kamena uyu mwaka kugira ngo tuzatangire kwivuza guhera tariki ya 1 Nyakanga nitubigenza dutyo tuzisuzumisha kandi twivuze neza bityo twihute mu iterambere ntawe usigaye inyuma kwishyura biroroshye cyane wakoresha telefoni igendanwa ukanda kanyenyeri 909 urwego ubundi ukakurikiza amabwiriza ukimara kubona nimero yo kwishyuriraho urifashisha uburyo busanzwe bwo kwishyura ukoresheje MTN cyangwa Airtel wakwishyurira kandi kuri Sacco cyangwa ku agent b'irembo ndetse na ba Mobicash sobanuza kurushaho ku murongo wa telefoni utishyurwa 444 ubu butumwa n'ubw'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB Papa, wi? Hashize igihe mpuye n'umukobwa mbona gafite agashusho keza nuko duhitamo gukundana. Nagira ngo mbe babwiye. Nuko nuko sha. Narababwiye ngo bakura vuba. None se sha, waritegereje ubona iyo shusho ye ihuye nuko akwitaho. Buri shusho nziza nyakuri igaragarira mu bikorwa byiza gusa. Natwe niko tubyemera kuri Equity. Iyo tugannye dukora ibishoboka byose ngo ugirwe kuko tukwitaho byikure. Equity, ishusho nshya ya banki kwitayeho. Equity Bank, you're listening, caring partner. Amasashe n'ibindi bikoresho bya plastiki byangiza ibidukikije kuko bitabora iyo byinjiye mu butaka bishobora gukurura ubutayu n'amapfa inzara igatera byakuzura mu migezi n'ibiyaga n'ibindi byanya by'amazi bikica ibinyabuzima birimo niyo mpamvu itegeko ribuze ikorwa itumizwa mu mahanga ikoreshwa n'icuruzwa ry'amasashe n'ibikoresho bikozwe muri plastiki bikoreshwa inshuro imwe uzabirengaho rero ibihano biramutegereje bimwe muri ibyo bikoresho bibujijwe na amasashe ya plastiki ibipurizo amasashe yitwa cling film udukombe amafurusheti n'amasahani imiheha n'ibindi bikoresho byose bikozwe muri plastiki bijugunywa bikoresheje inshuro imwe gusa abakora imigati n'abandi bacuruzi natwe abaguzi dutora umuco wo gupfunyika no guhahira mu bikoresho byujuje ubuziranenge bimwe bitangiza ibidukikije ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije rema ku bufatanye na minisiteri y'ibidukikije Boss, parika neza amadorari ndafite kandi ndakuvunjira neza. Ariko se wine icyo ugaze utarinda n'inkoresha accident. Ubundi ninde wabahaye uburenganzira bwo kuvunjira mu muhanda? Igirayo, iriya si forex byo yemewe. Banki nkuru y'u
Rwanda BNR yongeye kwibutsa abantu bose ko kugura cyangwa kugurisha amafaranga amanyamahanga bikorwa gusa na banki cyangwa ibiro by'ivunjisha Forex Bureau. Abaga ni ibiro by'ivunjisha kandi baributswa ko bagomba gutanga indangamuntu cyangwa passport no kwaka inyandiko yemeza ko baguze cyangwa bagurishije amafaranga y'amanyamahanga. BNR iboneyeho no kwihanangiriza abagurisha ibicuruzwa, abakodesha amazu cyangwa se abatanga izindi serivisi mu mafaranga y'amanyamahanga ko bibujijwe kandi bihanwa n'amategeko. Abashobora gusa kwishyurwa mu mafaranga y'amanyamahanga ni abafite amahoteli, abacuruza amatike y'indege, abacururiza ku bibuga by'indege n'abakina imikino ya kazino. Ubu butumwa ni ubwa Banki Nkuru y'u Rwanda BNR. Ihuriro ry'ibigo by'abikorera bari mu mwuga w'iby'amashanyarazi mu Rwanda, Energy Private Developers EPD, ryiyemeje kudukura mu kizima ritugezaho amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba ahendutse maze yimika umucyo n'umutekano kandi atangije ibidukikije. Iyi mirasire tuyibyaza umusaruro hejuru, abana bigire ku rumuri rukeye rubarinda indwara z'amaso n'izindi zikomoka ku myotsi, tuyifashishe mu bikorwa bibyara amafaranga bityo imibereho yacu irushaho kuba myiza. Sisteme y'imirasire izuba yujuje ubuziranenge mwayikura muri bamwe mu banyamuryango ba EPD nka B-Box na Mobisol cyangwa ku bagenti b'ibi bigo ndetse no ku murenge Sako muri programu ya Canu Hendukiwe. Iyi sisteme kandi igizwe na pano, insinga, batiri n'amatara nibura atatu. Ibi bikoresho bikorwamo n'inzobere gusa, wowe bigirira isuku ariko wirinde kubicokoza kugira mudateza impanuka. Sobanuza kurushaho kuri 0788 31 34 34. Ubu butumwa mugejejweho na Energy Private Developers EPD ku bufatanye na REG. Mbere yuko twerekeza amakuru ajyanye n'uburezi, reka tugume ku buzima, twakire Dr. Colonel Ntihabose akaba ari umuyobozi mukuru ushinzwe ibijyanye n'ubuvuzi muri Minisiteri y'Ubuzima. Dr. Kazi mu makuru. Murakoze cyane. Ubwiyongere bw'abandura COVID-19 burimo kugaragara cyane, bigaragazwa ko buteye impungenge, ariko hari hanasanzweho gahunda yo kuba abantu bakurikiranwa bari mu ngo zabo. Ibi ngibi mukurikije imibare ihari biri guhuzwa gute? Nibyo koko imibare yiyongereye y'abarwaye COVID, haba harimo ibyiciro bishobora kuba biri kuvurirwa mu rugo, ariko haba n'ibyiciro biba birembye bagomba kuvurirwa kwa muganga. Icyo tuba tugomba gushyiramo imbaraga ni ryari umuntu agomba kumenya ko kuvurirwa mu rugo ashobora kuba yaremba akaba yafashwa kugira ngo agere kwa muganga. Ibyo birasaba yuko amenya ngo ibimenyetso bimeze gute, ni ryari numva ko ntameze neza akaba yafashwa. Hari uburyo bwinshi bwashyizweho bwa ambulance, ibitaro byo mu mujyi wa Kigali cyane cyane dufite imibare nyinshi, aho bavugana n'abarwayi bakajya no kubakura mu mujyi. Nubwo iyi minsi noneho twemeranyijwe na Croix Rouge ko yadutera ingabo mu bitugu kugira ngo ikomeze kudufasha, umurwayi uhamagaye tugabanye n'igihe tumugeraho kibe kigufi kurushaho kugira ngo tube twamujyana kwa muganga. Ariko hakabamo n'ikindi cyiciro cy'abantu bashobora kuba bagendana n'ubwandu, bagomba kumenya ni ryari ngomba kwipimisha, kuko ushobora kugendana n'ubwandu bwa COVID ukazaremba utabizi. Abo nabo umuntu agomba kubasobanurira kugira ngo umuntu amenye itandukaniro ry'indwara zisanzwe cyangwa ko ashobora kuba ari umunani usanzwe w'akazi, umutwe, kuba kugucika intege, bishobora kuba ari COVID yonyine, ari COVID akamenya igihe agomba kuba yakipimisha kwa muganga, kuko nko mu bigo nderabuzima byose bishobora bifite ubushobozi bwo gupima, akaba yakipimisha atarazahara, kuko uko dutabaye umuntu akiri atarazahara niko bidufasha kuba twamuramira kugira ngo twirinde icyo twakitaho tukamumbi urupfu cyangwa kuba umuntu yazahara ari kwa muganga. Aba bantu barimo kuboneka muri iyi minsi bari kuboneka gute, na bari kuba bafite ibimenyetso umva wenda bari kuba umutwe cyangwa se bafite ibicurane bakajya kwa muganga bakabapima bakabasangamo COVID-19 cyangwa se hari igikorwa Minisiteri y'Ubuzima irimo cyo gupima abantu n'ibyiciro bibiri, hari ibyiciro n'ubundi bigana amavuriro bitewe n'ukuntu umuntu yiyumva cyangwa umuganga. Umuntu akaba yaje kwivuza azi ko ari umusonga usanzwe, azi ko ari nka malaria yabyitiranyije, abaganga bakaba bamubonamo COVID. Ariko mu mpera z'iki cyumweru n'ubundi hari gahunda n'ubundi ihoraho yo gupima abantu benshi kandi mu hantu hatandukanye kugira ngo turebe inyuma y'icyumweru, nyuma y'ibyumweru bibiri icyorezo gikomeza kuba kingana gute, kuko bifasha abayobozi bacu yaba abanyakubahwa minisitiri cyangwa inama guverinoma
guverinoma kuba yafata ibyemezo bijyanye koko none na realite iri kuri iri mu baturage ibyemezo bishobora kuba byakoroshywa cyangwa byakazwa bitewe no kwikorezo kimeze rero harimo ubwoko bubiri abashobora kuba bapimwa muri gahunda ndetse n'abapimwa uko biyumvishije bapimwe no kwa muganga mwavuze ko hari amavuriro mugiye kongera gufungura kugira ngo yite ku barwayi ba COVID-19 nka Kanyari imaze amezi atandatu itakira abarwayi birumvikana kubwo yatangaga izindi serivisi uretse ayo mavuriro na yarasanzwe azwi nka Nyarugenge Kanyinya andi mutaganya gufungura birakorwa gute araba ya COVID-19 gusa cyangwa se aranakomeza gutanga na serivisi zari zisanzwe murakoze cyane nabanza kuvuga ibintu bibiri kino cyorezo twakigiyemo hari byo cyatwagiye twiga icyambere twagiye twiga nuko tugomba kubana nacyo kuko ukufasha ibitaro kabigira COVID gusa hari cyo bishobora kuba byakica iryo somo rya mbere we ryo twararibonye ryo kuvuga ngo dushobora gufata igice kimwe tukacyita icya COVID abantu bagafashwamo kandi kuko tukagera ku ntego yo gufasha abarwayi ba COVID ariko n'ikindi gice cyakomeza gukora nk'ibitaro kuko ababyeyi bazakenera kubyara abana bazakomeza kurwara tubafashe kugira ngo turamire impande zombi kuko nk'urwego rw'ubuzima tugomba kureba impande zombi wishwe na COVID buryangana n'uwishwe n'indwara zisanzwe icyo ni cyane mbere icya kabiri ugiye kureba nk'imibare dutangira muri uku kwezi mu itariki ya mbere ibitaro bya Nyarugenge ntarugo byari mu barwayi bageze kuri 25 ariko ubu ngubu aka kanya bishobora no kuba uwanyuma ugitara cya nyuma cyaba kigiye no gufatwa ku buryo bidufaha bidusaba yuko tujya mu bindi bitaro ari byo twise kanya tugiye gufungura n'uvuga ko mu minsi itageze kuri 18 udafite ntufite abarwayi 20 batugeze no kuri 25 mu bitaro bifite ibitaro 136 n'uko ko hari bwiyongere bukabije bw'icyorezo byatumye rero ko dufungura ikigo cya Kanyinya cyaherukaga gukora ku itariki 8 z'ukwa mbere nibwo n'umugurwa w'umurwayi wa nyuma yari arimo cyabanje kugira ngo nacyo tugikore neza kugira ngo kuko mu gihe tutaramenya ko icyorezo cyagabanutse hari byinshi dukora hari byinshi twashyizemo ubundi imbere umurwayi twamuherezaga umwuka tumwegereye hari byinshi twakoze kugira ngo koko kibere kijye ku rwego rwo hejuru ariko byadusabye yuko twongera gufungura n'ibindi bigo mu bitaro bya Kibungo n'ibindi bisigaye ari ibitaro bya reference bafite inzu nziza irimo ibikoresho bihambaye irimo uburyo bw'umwuka bugera ku murwayi tutamushyizeho ku icupa ubwo bifite abarwayi bagera kuri 23 bazajya bakirwamo babarembye ibitaro bya CHUB mu gihe twari dufite ka nyinshi mu majyepfo cyagiye mu majyepfo ari muri guma mu rugo niho twashyizemo imbaraga nabo bagira ubushobozi bwo kwakira abarwayi bo bamaze hafi nk'ukwezi banabakira mu majyepfo muri weekend cyangwa mu cyumweru hagati gitaha ibitaro bya Kibuye nabyo ibisigaye bito minimum mito isigaye y'ubwubatsi irangiza no gushyiramo ibikoresho nayo irabirangiye nayo ishobora kwakira abarwayi bo mu ntara y'Iburengerazuba ndetse muri twafashe n'umwanzuro yuko ibitaro bya Kinira nabyo twareba nk'ibitanda 6608 twaba ibishobozi bwo kwabwa kakira abarwayi bo mu majyaruguru kugira ngo twitegure ko imibare ikomeje kuzamuka itasanga yuko twaganjijwe ahubwo twiteguye kuba twaramira ubuzima bw'abanyarwanda mu masegonda make abarwayi murimo kwakira harimo n'abarembye birumvikana muri kubitaho mukoresheje iki umurwayi ugeze kwa muganga harimo bice byinshi burayi n'abarwayi bajya kwa muganga ntibakenera umwuka dufite igice cya mbere gikenera umwuka ndetse n'igice twakozeho muri uyu mwaka kuko muri uyu mwaka wonyine w'icyorezo tumaze kunguka izindi nganda za oxygen zigera kuri ebyiri hari uruganda ruri mu bitaro bya Rwinkwavu hari uruganda twashyize mu bitaro bya Nyarugenge kugira ngo be gukomeza gushakisha oxygen n'izindi nganda dusanzwe dufite mu bitaro bitandukanye ariko hari n'indi miti itandukanye tubahereza za antibiotique abana barwayi bakunda kuziba udutsi tubahereza imiti rero izi urudutsi twa antikoagira ariko hari n'undi muti batweretse yuko yufasha hakiri kare witwa favipiravir barandufashije muri cya gihe cyo mu kwezi kwa mbere no kwa kabiri no kwa gatatu kugira ngo tugabanye igihe umuntu amara kwa muganga urwo rwunge rw'imiti rero rudufasha kugira ngo umurwayi tumuramire yaje hakiri kare akagira aho twamuzizira nziza murakoze cyane docteur Ntihabose murakoze mu bijyanye n'uburezi
Yego mu nkuru zirebana n'uburezi nkuko mukanya wari ugeze kubivuga hari abanyeshuri bagera hafi kuri 600 bize muri kaminuza ya Kim basaba gukurwa mu gihirahiro kubera ko ngo basoje amasomo mu 2019 ariko bakaba batarabona impamyabumenyi zabo gusa kaminuza bigagamo yivuga ko ibibazo by'uburiganya mu bijyanye no kubona amanota bikekwa ko byakozwe n'abanyeshuri birimo gukurikiranwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenza cyahari bareke inkuru kibaze kwiza John Patrick Abanyeshuri 599 nibo bavuga ko mu kwezi kwa 9 kwa 2019 bari bamaze gusoza amasomo yose maze batangira kwitegura gahunda zo kubona impamyabumenyi zabo mu kwezi kwa 3 kwa 2020 twasoje amasomo 2019 ariko kugeza iyi saha tukaba tutazi neza niba tuzambara cyangwa tutazambara kuko twasezeranye ko tuzambara kandi kuko twarunasoje dufite ibihamya byuko twasoje arizo document na transcript ariko iyi saha iyo tubajije ikigo kitubwira ko ibyacu dutegereza 2020 iragera tetwambara kugeza na nisaha tutarambara ubwo rero tukabaza kubera iki tutambara igihe cyose bakatubwira ati ni vuba bagashyiraho ama deadline abantu ba clearing turacliaringa byose turabirangiza ariko kugeza na nisaha graduation twarayibuze kuko urumva nimba warangije 2019 ukageza 2022 utari wambara urumva birabitwaye indi myaka 3 nk'iyo twiza hangaha urumva bya bidutwaye imyaka 3 kandi niyo tubaye niyo mu rugo batubaje ati ko mwize diplome zanyu ziri tumwana wakana ka kumbona yifite we hiya diplome yawe iri bakeka ko amafaranga twarayariye ikintu gisigaye no kuza kubaza n'ubuyobozi bw'ikigo nimba nta mafaranga twariye ikintu tubari tubireguzaho nuko tubereka faino y'amafaranga dufite ya balance bakabona ko hariho zero aba banyeshuri bavuga ko kuba batabona impamyabumenyi zabo bibagiraho ingaruka iyo bagiye ku isoko ry'umurimo henshi tujya kudepoza ugasanga barakubwira ati zanike icyemeza yuko warangije kwiga rimwe na rimwe kuko wenda kudepoza kenshi ari online ugashyiramo dokima ariko ukabona harabura diplome bakakurejecta ntibirirwe banaguhamagara Ubuyobozi bw'iyi kaminuza buvuga ko icyorezo cya COVID-19 cyakomye mu nkokora ibikorwa by'iyi kaminuza cyane mu gihe yateguraga ibijyanye no gutanga impamyabumenyi ku banyeshuri bari barangije ubwo izindi kaminuza zafunguraga imiryango mu mpera z'umwaka ushize iyi kaminuza ya Kim yo yafunze imiryango kubera ihungabana ry'ubukungu rishingiye ku myenda yari ifite ibintu byaje gusubira urudubi ku banyeshuri bari bategereje impamyabumenyi ubwo mu kwezi kwa 3 k'uyu mwaka Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwatangiraga iperereza ku byaha by'uriganya bushingiye ku kugura amanota bivugwa ko byakozwe kugira ngo abanyeshuri bajye ku rutonde rw'abagombaga kubona impamyabumenyi gusa Kayisengero rwa Rachel uhagarariye kaminuza ya Kemu avuga ko mu minsi ya vuba hazatangazwa igihe abanyeshuri bazabonera impamyabumenyi zabo nubwo atari bose kuko hari abagikorwa iperereza ntabwo iperereza rirarangira ni ukuvuga ngo hari abanyeshuri bakikoraho iperereza bakeka ko bashobora kuba barakoze ibintu bitari byiza mu bijyanye no kubona amanota yabo ni ukuvuga ngo iperereza nirirangira buriya bazatumenyesha uko bimeze ariko bitabujije abanyeshuri badafite ikibazo kuba bakwemererwa guhabwa impamyabumenyi zabo hari abanyeshuri batazabona impamyabumenyi zabo cyangwa se bazazibona nyuma iperereza rirangiye nibasanga nta kibazo bafite kugeza uyu munsi ibintu byose bimaze kujya ku murongo ibyo twagombaga gutegura twarabiteguye ibyagiye muri RIB byavuyeyo ripoti barayiduhaye ubu ikibazo cyarakemutse ku buryo mu minsi ya vuba tuza kubatangariza itariki ya graduation iyi kaminuza ya Kim yahagaritse ibikorwa byo gutanga uburezi mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize bitewe n'ibibazo bya mikoro ubu iracyashakisha abakiriya bashobora kuyigura Kwizera John Patrick Radio Rwanda I Kigali urakoze cyane kwiza John Patrick urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ruravuga ko rwagejejweho ibibazo biri muri iyi kaminuza rukaba ruri gukora iperereza ku banyeshuri bagera mu 108 kubera uburiganya mu bijyanye n'amanota kugira ngo bashyirwe ku rutonde rw'abazahabwa impamya bumenyi iryo perereza rero rikerera cyakorwa kuri abo banyeshuri niko Dr. Murangira Thierry uvugira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yabwiye RBR kadufata akaruhuko gato tugaruka kwerekeza mu mikino isirakataje mu iterambere
kandi igihugu cyacu nticyasigaye inyuma. Ni muri urwo rwego dushishikariza abantu b'ingeri zose, cyane cyane urubyiruko rw'imbaraga z'igihugu, kwitabira kwiga imyuga n'ubumenyingiro kugira ngo rubashe kwihangira imirimo, bityo ubukungu bw'igihugu n'imibereho myiza y'abagituye birusheho gutera imbere. Mugana amashuri yigisha imyuga n'ubumenyingiro mu nzego zinyuranye, akimuhana kazi imvura ihise. Hitamo neza, iga imyuga n'ubumenyingiro ubashe kwihangira umurimo, wigire wihesha agaciro. Erega kwiga imyuga n'ubumenyingiro niyo soko y'iterambere rirambye. Ubu butumwa n'ubw'urwego rw'igihugu rushinzwe imyigishirize y'imyuga n'ubumenyingiro, Rwanda TVET Board, ku nkunga ya Swiss Agents for Development and Cooperation, SDC. Bose bakoze imenyekanisha ry'umusoro ku nyungu z'umwaka wa 2020 baribuzwa ko bafite inshingano zo gukora imenyekanisha ry'umusoro ku nyungu mu bihembwe, bakaba bagomba kumenyekanisha no kwishyura avansi y'igihembwe cya mbere bitarenze tariki ya 30 z'ukwa gatandatu 2021. Umusoro ku nyungu w'iki gihembwe uramenyekanishwa hashingiwe ku byacurujwe mu kwezi kwa mbere, ukwa kabiri n'ukwa gatatu by'uyu mwaka wa 2021, bigakorwa muri ubu buryo. Jya ku rubuga rwa Rwanda Revenue wa eshatu akadomo RRA.gov.rw, byahanditse pay domestic taxes here, shiramo TIN na password, ubundi ukomeze. Iyo wibagiwe password, ukanda ahanditse get password, ugashyiramo TIN na nimero ya telefone wandikishije, ubundi ukohereza. Uhita ubona password nshya ako kanya. Abasora mu buryo bukomatanyije bashobora no gukoresha telefone bakanza akanyenyeri 800 ubundi bagakurikiza amabwiriza. Naho abafite ibinyabiziga bikora imirimo ibyara inyungu, iyo bamaze kwinjira muri sisteme banyuze muri ubu buryo bw'akanyenyeri 800 rwego, bahitamo umubare uhwanye n'amezi bakoze hagati y'ukwa mbere n'ukwa gatatu mu buryo bukurikira. Umubare zero iyo nta kwezi na kumwe bakozemo imirimo ibyara inyungu, rimwe iyo bakoze ukwezi kumwe, kabiri iyo bakoze amezi abiri, cyangwa se gatatu iyo bakoze amezi atatu. Witegereza kubikora ku munota wa nyuma. Menyekanisha uyu munsi wishyura bitarenze tariki ya 30/2021. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara ku murongo utishyurwa 3004. Tukisho tiyanje yerutse konza ndeya yaryoshye kwiri kwiri ariko baro ni yabiharira wose rive umvasha bose mutwihanganizwa dutinze gatoyo toza ni niki hari nzoga merutse kunywa yitwa Budweiser hano muri fite bose hano ntanzoga ni ngusi bafite muri se niyo hari ni yitwa Stella Artois amahitamo naya muri iko tembere y'ibindi byose banze ndanire Budweiser naye kanze tumiza hanze naho kumbe zagize nyina wasanga nayo watekerezaga kujya gushaka izi nzoga iyo mu mahanga Strong Distribution Company Limited yazituzani Stella Artois na Budweiser bia inzoga mvaburayi twumvaga mu nzozi ariko inkuru itari mbarirano nuko buzageze mu rw'imisozi igihumbi byose tubikesha company ya Strong Distribution. Iyi niyo company rukumbi ituma tudakumbura ibinyobwa byo mu mahanga, dore ko ari nayo yatumye inzoga ya Lef Blonde na Lef Brune yikundirwa n'abatari bake yitugeraho. Aburiraga indege mujya gushaka ibinyobwa iyo mu mahanga ni Mugane Strong Distribution Company Limited iri ku Muhima mu mujyi wa Kigali. Namwe mushaka kurangura ni muhamagare kuri 0788031914 Stella Artois na Budweiser bia kunyota yacu. Wafungiye ko imirima y'abaturanyi bacu yarumbutse kandi yatanze n'umusaruro mwinshi kugira ngo n'umusaruro mwiza gusase. Boroye n'inkoko, bateye n'ibiti bya avoka, ndetse banafite n'umuriro rwaka cyane. None ibyo bintu byose babikuye he? Maria Chantal ubwe yambwiye ko hari abahinzi batubura. Tubura se n'iki kandi? Tubura ni igisubizo abahinzi twese twari dutegereje. Uribazaga uburyo wabona imbuto, ifumbire mvaruganda, inkoko zo korora, ibiti bya avoka hamwe na telefone. Tubura ifatanyije n'umufatanyabikorwa wa Bayoriti. Ibyo byose babituzaniye. Ndetse n'amatara y'imirasire ku giciro cyoroheye buri wese. Urambwira ko kunyongera musaruro nziza nabonaga zatumaga imirima yacu irumbuka. Inzu yacu izaba ifite umuriro ku buryo abana bacu bashobora kwiga n'ijoro, ndetse tukanabona itara ry'umutekano dushobora gushyira hanze cyane rwose. Si n'ibyo guserega, umukangurambaga watubura azajya asura umurima wawe arebe ko nta byonyi cyangwa indwara ziri mu bihingwa, kandi agusubize ibibazo byose waba ufite. Ndetse n'ibyo watumije bazajya babiguhera igihe, babikwegereza ubifatire hafi yawe. Aya ni amahirwe dufite kuba turi aho tubura ikorera rwose. Ahubwo si ubwo waba uzi ko tubura isigaye ikorera mu turere twose hanze ya Kigali ndetse no mu majyaruguru. Iyi nkuru nziza rero ntuyiceceke. Urashaka guhinga kijyambere ukihaza mu biribwa ndetse ugasagurira n'isoko? Tubura ni umufatanyabikorwa wizewe uzatuma inzozi zawe ziba impamo. Fata telefone yawe ukanda akanyenyeri 881 uvugane n'umukangurambaga wa Tubura ukwegereye. Wanahamagara ku murongo utishyuzwa wa Tubura 2580 cyangwa se ukajya ku biro by'akagari bikwegereye. Tubura, ibyo dutanga byizewe, umusaruro mwiza. Mituweli,
mitiweli maze kwa mizina mu Rwanda kuko bayobotse ubwisungane mu kwivuza bagatanga umusanzu neza kandi ku gihe ubu bafite ubuzima buzira umuze ngaho rero dukomeza twese imihigo twishyura umusanzu wa 2021 2022 bitarenze tariki ya 30 kamena uyu mwaka kugira ngo tuzatangire kwivuza guhera tariki ya 2 Nyakanga nitubigenza dutyo tuzisuzumisha kandi twivuze neza bityo twihute mu iterambere nta usigaye inyuma kwishyura biroroshye cyane wakoresha telefone igendanwa ukanda akanyenyeri 909 urwego ubundi ukakurikiza amabwiriza ukimara kubona nimero yo kwishyuriraho urifashisha uburyo busanzwe bwo kwishyura ukoresheje MTN cyangwa Airtel wakwishyurira kandi kuri Sacco cyangwa ku bajenti b'irembo ndetse na ba Mobicash sobanuza kurushaho ku murongo wa telefone utishyurwa 444 ubu butumwa ni ubw'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB magara mu mikino hari ku miki mu biri kuvugwa ni championnat Primus National League igomba gukomeza mu mpera z'iki cyumweru mu byiciro byombi gusa imikino yagomba kuba ku cyumweru muri cyo cyiciro cy'amakipe umunani yo hasi imikino yose yasubizwe kubera ikibazo n'undi cyaguma mu karere ka Rovu karimo bivuze ko ano makipe yaba ikipe ya TSR ikipe ya Mare ndetse na ikipe ya Rutsirozo muri aka karere federasiyo amaze no kwemenyesha ko baza gushaka ibindi bibuga bagomba kwakiriraho imikino yayo icyo kibazo cy'uko rero muri aya makipe umunani harimo akiri imikino yo kumenya amakipe agomba kumanuka ndetse no kwanga ko hari amakipe yatanga amanota niyo mpamvu byatumye imikino yose agomba kuba ku cyumweru isubirwa kugira ngo izabere amasaha amwe ndetse umunsi umwe mu gihe amakipe umunani umukino wagomba guhuza ikipe ya Rutsiro na Rayon Sports ku munsi w'ejo mu karere ka Rubavu noneho waje gusubikwa hanyuma umukino wa APR wagomba gutangira ku isaha y'isaa 9 mu karere ka Huye ku munsi w'ejo nawo washyizwe ku isaha y'isaa 9 kugira ngo uzatangire rimwe n'uwo ikipe ya Bugesera na AS Kigali uzabera mu karere ka Bugesera kugira ngo hataza kubamo ikibazo uko hari ikipe yaha indi amanota ama imikino izagendera rimwe n'imikino bazakurikirana kuri RBA y'abatereviziyo Rwanda ndetse no kuri Radio Rwanda muri eroho ikiri kuvuga kugeza ubu ngubu imikino irakomeje hari umukino uri guhuza ikipe ya Croatia ndetse na Republika ya Czech urangira igitego kimwe kuri kimwe mu itsinda rya kane mu gihe mu itsinda rya gatanu Suede ku isaha y'isaa 5 yatsinze Slovakia igitego kimwe ku busa bwa ku isaha y'isaa 3 abonye izo bakina na Ecosse urakoze cyane naha dusoreje gusa twabwira nuko Perezida wa Sudani y'Epfo Salva Kiir we yatangaje ko bitari byoroshye na gato gushyiraho no kubaka ubumwe bw'ingabo zihuriweho n'abahoze ari abanzi Perezida Kiir akaba yabibwiye abajenerali mu ngabo za Sudani y'Epfo ko kugira ngo utegure ingabo zigizwe n'abasirikare bahoze barwana habakenewe igihe kirekire naha dusoreje amakuru yaragezweho muri iri joro mwanafunzi wakoze cyane n'abadukurikiye bose ijoro ryiza